Reka nkubyinire maze nkubwire ingeso ya mugabo no kuri nta ngeso nayibonaye uretse ku ija yimi gacutse medege ija yimi nyana igitarigwa reka ngu ishengeri nka munywanyi ni ukuri ntago nukubyinira nabi ntago ndi umugoyi burundu ntago ndi umusambane nduwandagije ni ukuri ntago ndi umudandaza ndamenyereye isugi yazimuriye ku kinyana maze itera ingunga inzira guhinyuka ku manywa zihosha impaka n'ingwano maze zicisha ihene ziziritse ariko naho natinyaga ndaharagira ico gihe imbaba zibyarira muri bidobi hariya hejuru ya butimba abashumba bayiremeye ikinyove nuko barayihekerera bananira maze ishinguriza mu rugari kari nabwo zashingurije mu rugarama ariko zibona ko nintuke mu mapfura nuko rwema ibyutsa agahe mu mugina nanjye ndakabyutsa agahe k'igihugu iragitsimbura incirabwiko Rwema nayicyuriye ku muginga irayishyimba rudashyikirwa nanjye mfashinga agakoni kanjye namaringa nicara ndazigumanya ati mugabo wa mamura amazi uraza inka ziri mu kazira kunga mbonye zisumiye ku ntebe y'ingwe nuko zavumbura mwamaninda ziza kuhavumbura ingwa y'inganzo nuko rudahumbira yasanyajwe na gonke rw'impande ebyiri y'umukara ariko na nyina w'inkumbu rwimbere abagabo yarazibyariye rutakisha nukuri ntago nokubyinira nabi Nyabunawe, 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 ndaje kibera inka w'umugesera ntago ndi umusambane nduwandagije cokora nubwo ntari urujo ndi umututsi ndi kibera inka w'umugesera nitwa Niyonsenga nje ndi umugesera cokora bamarume n'ababanda zarahabyagiye numva nsheje ziremye inama ari njye uziri inka zaremye inama inzara iragenda ziremye inama inzara iratoroka maze rwose intambara ibika inumba na rudahumbirisha agashikuze ndavuga ngo abakobwa bagira akamaro zarimo inka nakosheje nyirambindi n'inka nakosheje nyirabutama n'inka nakosheje nyirakwezi n'inka nikoshereje nyiransaba uduhema ntiyatwubika nk'inyabutaro ibinyarwanda ntiyazizwa amata tatabona toyiziza amatamake n'uduhembe tujyanira ku ipfupfu nk'inyarwanda nuko data imwibagiza rukinga nanjye mu nka z'amaso nyivuga ibigwi ati mugabo wa mama ujye umfasha abashyitsi n'agaciro k'intutsi warakagabanye ni mu kigo wigeze kugaragaza inka ziri mu kazira kunga ariko manywa izuba ari kwiye u Rwanda ariko inka zari zisumiye kagenesha nuko bazahukamo kuzibara zishyiramo amashasha ababera urujiji inka zarugwe baziyobera injiji inka ziracumbika ziharaye igebukeye ari mu gitondo bucya zonye puderi y'abazungu n'ingoma hatanga ubuyoga bubiri na nyirangufira umututsi kazi w'ihuru nazihaye rutwagana nuko ibyara kanikubirije maze nawe ayikubita inguyo n'akarima ka karotira kagura n'urusasa rwarimira rukonda ariko ndi n'umutwaranyigenda nigabo ntago nokubyinira nabi ntanubwo nokuninira naje ariko ndahamya ntokugomwa amagambo bwoko buteranye ndi umugesera cyakora nubwo ntari urujo ndi umututsi